Ikaze mu kiganiro Inozabuhanga. Buri muntu uri kuri iyi si aratekereza. Ubaye udatekereza ntabwo waba uri umuntu, waba uri ikindi kintu ntazi. Ibitekerezo nibyo bitugira abo turi bo. Hari umuntu uhari akaba abayeho nabi cyane kubera ibintu atekereza. Ari ukubaho nabi cyangwa kubaho neza, byose biterwa n'ibyo dutekereza. Ibitekerezo ufite si byo njyewe mfite, niyo mpamvu dutandukanye. Hari abantu twibwira ko bafite imitungo, amafaranga, bakaba babayeho nabi kurusha twebwe uko tubitekereza. Hari undi ubayeho neza cyane akaba adafite ibya mirenge. Uku niko isiteye. Ibi byose biterwa n'ibitekerezo. Ese wowe utekereza iki? Ngo ayikaze mu kiganiro Inozabuhanga. Nuhitamo kuba mu gahinda no mu mubabaro, uzaba uri korohereza urupfu rwawe. Nuhitamo ibyishimo, kubaho mu byishimo, uzaba uri gukereza urupfu rwawe. Hari abantu basaziye imburagihe kubera ibitekerezo, ugasanga afite imyaka 25, ukagira ngo afite abuzukuru. Ibi biterwa n'ibitekerezo. Hari ibintu ushobora kureka gutekereza nabyo ubwabyo bikaguha gusinzira kubera ko waretse kubitekereza. Hari ibikorwa ushobora kureka kubikora nabyo ubwabyo bikareka kukubabaza. Hari inzego ushobora kureka gutekereza nazo ubwazo zikareka kukubabaza. Guhera aka kanya, hari abantu ushobora kureka gutekereza ukabona amahoro mu mutima wawe. Hari indwara ushobora kureka gutekereza, izo ndwara nazo zikareka kukubabaza. Uyu munsi hari abantu bafite indwara z'akarande ariko ntacyo zibatwara kubera ko batazi kuba zifite. Hari umuntu wabanye n'indwara igihe kirekire atazi ko iyo ndwara ayifite, ariko apfa umunsi yaje kubwirwa ko ayifite. Icyica ntabwo ari uburwayi, ahubwo icyica ni ibitekerezo wowe ufite byerekeye kuri ubwo burwayi. Ikintu cyica ntabwo ari ibibazo, ahubwo ibitekerezo ufite byerekeye kuri ibyo bibazo ufite nibyo bishobora kukwica. Ikibazo kiba ikibazo ari uko wagitekereje. Hari ibibazo byinshi bikuzengurutse ariko kubera ko utabitekereza ntacyo bigutwaye, kuri wowe ntabwo ari ibibazo. Wumvise ngo uwo mwiganye yaguze inzu, yaguze ikibanza cyangwa se yaguze moto, urimo kurara udasinziriye kubera ko urikumva ari ikibazo gikomeye cyane kuri wowe. Gutekereza ibi bizatuma utabasha gukora n'ibyo wakoraga kubera ko umwanya munini wawe utakaza mu gutekereza ibi ngibi bidafite inyungu ku buzima bwawe. Ku myaka yawe 30 wita usaza, abakubonye bose bagire ngo umaze gutandukana n'abagore 5, abandi bagire ngo umaze kuva mu mazu atabarika kubera ibitekerezo. Niwumva ngo umuntu yave mu mubiri kubera urukundo cyangwa se yiyahuye kubera urukundo, ntuzumve ko ari urukundo rwamwishe, ahubwo icyatumye apfa ni ibitekerezo byerekeye ku rukundo. Impamvu nuko uramutse usesenguye icyatumye yiyahura, wasanga hari abandi bahuye nacyo bakakirengagiza cyangwa se bakareba ubundi buryo bagikemuramo, ariko ubungubu bakaba bakiriho. Ibi biterwa n'ibyo wahisemo gutekereza. Ikintu cyica ntabwo ari agahinda, ahubwo ibitekerezo ufite byerekeye kuri ako gahinda nibyo bishobora kukwica. Hari umuntu uhura n'ibibazo akumva ko ibimubayeho ari igice cy'ubuzima, agakomeza agakora cyane akagera ku ntego yihaye kandi akagera ku nzozi ze. Ikintu cyica ntabwo ari imyenda ufitiye abantu, ahubwo ibitekerezo ufite kuri ayo madeni nibyo bishobora kukwica. Hari abantu bafitiye abandi imyenda ariko iyo uhuye nabo mu nzira ubona bagenda baseka nta kibazo bafite. Ibi biterwa n'ibyo batekereza. Shakisha ibyishimo mu buryo bwose bushoboka. Ibyishimo ni ibyiyumviro ndetse n'umwanzuro. Hari umuntu ushobora guhabwa 2,000 by'amafaranga y'u Rwanda akishima birenze uhawe 20,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Ibi byose biterwa n'umwanzuro n'ibyiyumviro uwakiriye amafaranga afite. Hari umuntu ushobora kujya mu bukwe agahabwa igikombe cy'ikigage agatana ibyishimo birenze uwahawe amacupa 5 ya byeri. Impamvu ibitera ni ibyiyumviro n'umwanzuro. Ibi byiyumviro n'uyu mwanzuro wa buri wese byaturutse mu gutekereza. Ntugategereze ngo uzabone amafaranga aba ariho ubona kwishima, kubera ko hari uwaraye uriye ibijumba ararana ibyishimo, undi yariye inyama n'ifiriti ariko agahinda n'ibibazo birinda kumuhitana. Mu gitondo muzumva ngo yarwaye umuvuduko w'amaraso, ikindi gihe ngo ni umutima. Ibi biterwa n'ibitekerezo. Ntukazategereze ngo uzabanze ubone akazi maze ubone kwishima
kubera ko hariho n'abaririra mu kazi. Wowe ishime no gutarabona akazi. Ntukazategereze ngo uzabanze wemererwe ubone kwishima. Ishime nubwo atarakwemerera. Ntugategereze ngo uzabanze uzamurwe mu ntera abari bwo wishima, kubera ko nugera kuri iyo ntera uzabona ari ibisanzwe. Wishime nubwo utarazamurwa mu ntera. Ntugategereze ngo uzabanze ubone umukunzi maze ubone kwishima. Niyo waba uri singo nta mukunzi ufite, wishime n'imyaka yaba irimo kwicuma utarabona umukunzi. Impamvu ni uko ushobora kubitekerezaho cyane, wowe ukabona kuri ikibazo, bityo bikaba byatuma ufata umwanzuro ukuganisha habi. Ubuzima ni uguhitamo. Nuhitamo gukurikiza ibitekerezo bikuganisha ku gahinda, itegure kubaho nabi ndetse no gupfa nabi. Nuhitamo gukurikiza ibitekerezo bikuganisha ku byishimo, uzabaho mu byishimo. Icy'ingenzi ni uko ibi byishimo biba ari ibyishimo byiza. Ibi ni bya byishimo uzabona wowe ukumva utikira urubanza. Shakisha uburyo bwose wajya wishima nubwo byaba bigoye. Ibyishimo bivura ibintu byinshi mu buzima bwawe. Ndagushimiye cyane wowe udahwema kudukurikirana mu kiganiro Inozabuhanga. Nge ndi Jean Marie Vianney Manizabayo. Komeza ubare natwe mu biganiro byose by'Inozabuhanga. Ndabashimiye cyane.